kunyibutsa yuko ari wowe umuntu urenze ku buzima bwanjye. Ibyo ndabizi ndanabikubahira buri muntu wese ahangaha wankurikiye, kunyumvisha yuko imbere yawe ndi zeru ndabikubera kandi nanabikubahirira cyane igihe cyose. Ariko uzibuke yuko mu buzima amakosa agaragara kugira ngo akosoke. Nimba hari bimwe mu bintu umuntu aba ashaka kugira ngo bigaragare amakuru bakayajyana nabi, nyir'ubwite ahari basi mujye mumubaza mumubwira ati byagenze gute, kuki yakoze ibi ngibi, njye nzakubwira. Ariko njye mu mwanya wo kuzongera rwose gutuma abantu bagenda batwara za shyushyushyushyu birarangiye pe. Ubundi bajya bavuga yuko iyo umuntu atagira icyo ahomba yica byinshi, iyo umuntu atagira icyo afite yangiza byinshi. Ariko njye si uko mumeze mu buzima bwanjye. Mwiriwe fashe iyi time kugira ngo sabe imbabazi amakosa yose umuntu yaba yarakoreye mu mwuga w'itangazamakuru turabihuguraho hari hose twaba twarayakoreye, haba kuri tere mu nteko, haba kuri YouTube. Rwose fashe iyi time kugira ngo sabe imbabazi, kubera yuko mu buzima ibintu byose umuntu akora abikora ashaka kugira ngo agire ahagera kandi hagire n'ibihinduka cyangwa hagire n'ibikemuka pe. Hari amwe mu makosa umuntu agwamo atari we uyaguyemo abishaka, ahubwo ayaguyemo kubera yuko yizereye mu bandi, abo bandi bigatuma ayo makosa agwamo. Ariko nkeka yuko muri iyi si nta hantu hatambitse habaho, nta n'ahantu hazamutse habaho. Fashe uyu mwanya kugira ngo usabe imbabazi mbikuye ku mutima wanjye, usaba imbabazi buri muntu wese waba warakomeretse bitewe n'amagambo umuntu yaba yarakoresheje, bitewe n'ukuntu yaba yarakiriye amakuru baba baramuhaye. Ariko nizera neza yuko 2026 giye kuba mushyashya, amagambo makeya, ibikorwa byinshi. Sinzongera kwizerera umwana w'umuntu mu byo ambwira, sinzongera kwizerera mu byo umuntu anyereka njye ubwanjye ntagenzuye. Uyu mwanya fashe kandi ndabizi neza yuko warugenwe kandi byari binakwiye, kubera yuko iminsi yose umuntu acamo ntagacamo mu bintu byiza, ntanaca mu bintu bibi. Uyu munsi bigenda neza, ejo bikanga. Hari amwe mu makosa umuntu agwamo ku munota wa nyuma umwaka warangiye neza, ariko bitewe n'abantu, bitewe n'abo turi bo, ikiremwamuntu kibaho mu buzima butandukanye, kibaho mu buryo buhora bwihindaguranya. Ariko ikosa ntazongera kugira mu buzima kwizera umwana w'umuntu, uko yaba ari kose, uko yaba ameze kose, icyo ari cyo cyose. Fashe time kugira ngo shyireho umucyo ku nkuru zimwe na zimwe zagiye ziba muri 2025. Niyo nabona yuko bikwiriye hakorwa ubuvugizi, niyo nabona yuko umuntu yavuga bigakoreka bigakemuka, 2026 kwahere bishyizeho akadomo. Injyana nzajya asanga bari gukeza, ntajye niyo ngomba gukeza. Injyana nzajya mbona yuko ishimisha abenshi, niyo yaba ari mbi, niyo ngiyo ngomba gukeza. Ikintu maje kubona muri ubu buzima nuko iyo hari ikintu ushaka gukora, iyo cyaba cyiza kuri bamwe, ku bandi kiba ari kibi. Hari ahantu hamwe na hamwe twagiye dukora amakosa tukayagwamo bitewe n'abantu, tukayakora tutazi ko ari n'amakosa, ariko nyuma y'aho batwereka bikabona ko byari amakosa ahambaye kandi anakomeye. Umuntu waba warakomeretse bitewe n'amagambo twaba twarakoresheje 2025 n'indi myaka yagiye ibanza,
rwose musabye imbabazi. Uko niko kuri. Ikintu kigiye kimbabaza mu buzima ni ugusoza umwaka mbanye n'abantu nabi kandi bitakabaye biba. Buri gihe buri mwaka ugira uwawo, ariko ikimbabaza ni icyo pe. Fasha iyi time, fasha uyu mwanya kugira ngo ntibizasubire pe, ntibizasubire basi. Anytime iyindi myaka basi nzajya nyisoza mvuga ati usojwe neza pe. Muri iki gihe uri kugenda ugasanga ikintu kiri kuzamuka, ni uko hari ibintu bimwe na bimwe biza kandi bitakabaye biza. Ubwo nyine ushaka kumva hano yumve, ushaka kumenya agira icyo akuramo. Aha ngaha ni hahandi umuntu avuga aziga, ni hahandi umuntu avuga akari ku mutima we, ni hahandi umuntu avuga ibintu byose yagiye abona. Ariko mu buzima ikintu kimaje kubona, niyo wakwishima ute, iyo wanezerwa ute, ntuzigera na rimwe unezeza icyitwa ikiremwamuntu, ntuzigera na rimwe ubabaza icyitwa ikiremwamuntu. Iyo wakibabaza none aha ngaha, ejo kizishima kandi kizabaho neza. Niyo umuntu yakwanga none aha ngaha akakwereka yuko nta gaciro ufite imbere ye, anytime abona yuko uri agaciro, kandi ako gaciro kose uragashimira Imana, kuko hari benshi bakabuze, hari benshi bakifuje, hari benshi bari bumvaga yuko bazagafata. Hari ibintu byinshi byagiye biba 2025, hari ibyabaye mu myaka yagiye yibanziriza, hari byinshi byari byiza twagombaga kubona tutabonye, ariko shimira Imana yuko umuntu agihumeka umwuka w'abazima. Buriya ari ikintu abantu benshi badakunze guha agaciro. Iyo ufashe time yawe ukajya kwa muganga, ukareba abantu basi bifuza yuko baba bari guhumeka gusa, ukareba abababaye, ukareba agahinda bafite, ukumva neza icyitwa amarangamutima yabo, nicyo cyakabaye imbarutso yo gukora ibintu neza. Hari igihe wanga gufasha umuntu serivisi uzi ngo nta gaciro afite nonaha, ariko igihe runaka azakagira. Ibyo ngibyo ni uko mu isi biba bimeze, ni uko mu isi biba byubakitse, ariko uzibuke neza yuko uko uhari n'ejo hazaba hari abandi, ko waje habanje abandi kandi nawe waje uhabasanga. Rero muri ubu buzima, ufata inkuru nabi, ufata ukuntu umuntu yavuze ibintu ukagenda ukabihinduramo maze ukabimushyira undi muntu ko atari ko undi muntu yabivuze, mu buzima bitera agahinda, mu buzima birababaza. Ariko hari igihe kizagera, hari umunsi uzagera, hari igihe kizagera rwose noneho Imana itabara ukwayo. Kandi Imana nitabara ukwayo, nkeka yuko nimba umuntu yakoze ikintu nta nyungu bifitemo, nta mafaranga bifitemo, nta ruswa yatse, nta kazi bifitemo, nyine ari ibintu byo kuvuga ati anytime, ariko iki kintu wagikurikirana hari ikintu cyabasha kugeza ku bandi. Ariko so fasha uyu mwanya, hari igihe kizagera hamwe mu hantu ubone nacyakoresha. Hari igihe uzabona imbuga nkoranyambaga nzivuyeho, hari igihe uzabona ibintu byo gukorera muri rusange mbivuyemo. Fata ubuzima buri prevent. Iki gihe kizaba kigize, iki gihe kizaba gikenewe, iki gihe kizaba kije kugira ngo twitekerezeho ubwacu, iki gihe kizaba kije kugira ngo twige
kuba mu buzima buri private, n'ubundi namaze kubona guhora muri rubanda nta nyungu, namaze kubona guhora mu matwi y'abantu ntacyo bimaze. Ariko icyo nakubwira kimwe gusa mu buzima, uzabane n'umuturanyi wawe neza, ubane n'uwo mukorana neza mu mahoro, ubuzima bwanyu buzagenda neza. Kubera yuko ubu buzima twese tubayemo mu bintu byinshi, kugira ngo ubwawe ufate umwanya wo kwitekererezaho, kugira ngo uzumve amakosa abantu bagushinja wakoze biba bigoye. Ariko iyo uri umuntu wumva kandi ushyira mu gaciro, urabyumva. Aho wakoze amakosa ugasaba imbabazi, aho wakoresheje umuntu ukumva byamurenze, ukamenya ko wowe ugomba gutuza, n'iyo waba ari wowe uri kurengana ukazibukira iby'isi ni ubusa. Iby'isi rwose umuntu arapfa akabisiga pe, kandi ko wapfa none aha ngaha n'ukundi yanapfa, kandi uzumve neza yuko uko wakira none aha ngaha nuko n'undi ejo yakira. So ibi bintu birambabaje, ibi bintu binteye agahinda, ibi bintu mbikoze kugira ngo n'undi muntu wese abitekerezeho kandi yumve neza yuko ibi bintu njye binkoze ku mutima. Hari ikintu kimwe mu buzima abantu bakunze gusoma ibitabo byinshi muzagenda mubibona. Hari ijambo bita selflessness. Iryo ni ijambo ry'icyongereza rivuga yuko mu kwiyanga ugakunda abandi. So ariko icyo kintu ngishatse gutangaza none aha ngaha ni uko ibyo bintu byose umuntu ahora acamo kuba igitambo cy'ubundi ntabwo bizongera kuba. Neva ndarahiye nka Barevuga Gilbert, ntabwo rwose ubu ngubu bambwira ngo nyine ngo urumva ngo urabona ubwo nyine bajya bavuga yuko ngo amahirwe y'inkoko siyo yagaca, kandi nyine icyo umuntu aharanira ni nacyo abona, kandi ni nacyo kintu umuntu abagarira. Ubundi bajya bavuga ngo icyo ubibye nicyo usarura, icyo wigishije nicyo bafata. Ariko nyine mu buzima uko by'isi bimera, bihora ari gate bigatoki. Uyu munsi ni sawa, ejo ni bibi. Kunyibutsa yuko ari wowe umuntu urenze ku buzima bwanjye, byo ndabizi ndanabikubahira buri muntu wese aha ngaha wankurikiye. Kunyumvisha yuko imbere yawe ndi zeru, ndabikubera kandi nanabikubahirira cyane igihe cyose. Ariko uzibuke yuko mu buzima amakosa agaragara kugira ngo akosoke. Nimba hari bimwe mu bintu umuntu aba ashaka kugira ngo bigaragare, amakuru bakayajyana nabi, nyir'ubwite ahari, basi mujye mumbaza mubwira ati byagenze gute, kuki yakoze ibi ngibi, njye nzakubwira. Ariko njye mu mwanya wo kuzongera rwose gutuma abantu bagenda batwara za shyushyushyushyu, birarangiye pe. Ubundi bajya bavuga yuko iyo umuntu atagira icyo ahomba yica byinshi, iyo umuntu atagira icyo afite yangiza byinshi. Ariko njye si uko mumeze mu buzima bwanjye. Uko nguko siko ndi, uko nguko siko narezwe, uko nguko siko nifuza kuzamera. Sinawo umurage naraga abandi bantu. Ariko hari igihe iby'isi birenga umuntu, hari igihe iby'isi bibabaza umuntu. Ariko kuri wowe muntu akurikiye Boom Ways, ubwiza ukuri yuko wagiye ubona inkuru nyinshi, zari nyinshi cyane pe, zari true story, zari inkuru za nyazo, zari inkuru z'umwimerere, zari inkuru ubuzima utazapfa gusanga ahandi. Ariko mfashe time, igihe uzabona nazongera kwa uploading ibiganiro, ubwo nyine uzamenye icyabaye. Mu gihe utazongera kumva naho bita mu nteko live, abahazi barahazi, ntuzongere rwose kugira rwose icyo mwageraho nk'ingingimira, biturutse kuba yuko ari igihe umuntu akora ibi bintu by'itangazamakuru, umuntu ari kugenda yihugura. Hari ababishima, hari ababinenga, hari abaturwanyirizamo. Ibyo ndabizi kandi ni nabo benshi. Ariko nkeka yuko
ubuzima igihe cyose cy'umuntu akunze akora akunze ntabwo yumva imvune, ariko hari igihe biba ngombwa bakakunaniza ukava mu bintu. Kuzakorera mu nteko, kuzakorera ahangaha kuri social media, hari zimwe mu mbuga nkoranyambaga ngiye guhita mpagarika rwose cyane, harimo n'urubuga rwose abantu benshi bakunda kandi njyewe nazongera gupfa gukoresha, urubuga rwa TikTok ntabwo nzongera kurukoresha vuba, urubuga rwa Instagram ntabwo nzongera kurukoresha vuba, urubuga rwa Facebook ntabwo nzongera kurukoresha, urubuga rwa Spotify ntabwo nzongera kurukoresha vuba, urubuga rwa Instagram sinzongera kurukoresha vuba. Izo mbuga zose nangaje ku bantu mwese mwagiye muhambona, waba warambonye kuri Boomwise kuri ayo mazina, waba warambonye kuri Baravuga Gilbert, cyangwa ukaba warambonye mu mazina ya Gacha Henry, izo zose ni mutana agendaga nkoresha, birarangiye. Urubuga rusigaye ni rumwe narwo ngiye kurwaza, urubuga bita YouTube, ariko nkubwira neza yuko nibikomeza kugenda uko nguko, ukwezi ni kumwe inteko live ahita yisezera. Ubwo ni ubwino umuntu aba atangaje bya nyabyo kuri wowe dukunda, kuri wowe dukurikira. Dore zimwe mu nkuru twagiye dukora kandi zagiye zikimurirwa mu nteko live. Ibibazo by'abaturage, hari ibibazo by'imbonezamubano gutyo nyine tu bigakemuka kandi byagiye biba fresh, ababizi barabizi, abamukira barabagize. Hari inkuru twagiye dutangaza kuri YouTube nyinshi nk'iriya ya Kayonza twari twaresesenguye, twagiye mu gihugu cya baturanyi cy'Abagande kandi ababizi barabibonye byagenze neza, abantu benshi mwarabikunze, kubera yuko natwe turi mu bantu ba mbere bazi breakinze yuko bari abayobozi batari bafite icyo bamariye abaturage bakabaye bavaho, kandi mwese mwarabibonye. Nimba umuntu rwose atangaza nk'iyo nkuru bikaba kuriya, byumvikana yuko rwose ubusesenguzi umuntu aba afitemo umuhamagaro, ariko bamenyesha yuko ukuntu byaranze uyu mwaka mu kwezi kwa mbere gushyira ukwezi kwa kabiri, Boomwise barayihagaritse biturutse kuri video Nyambo yareze, barayibaninga. Ibihano byayo tubikora amezi 3. Mu kwezi kwa kabiri, ukwezi gukurikiyeho, ni ukwezi kwari gukomeye, ni ukwezi twagezemo twari turi gukora cyane. Ni naho hantu havuye indi video batureze bavuga yuko twashyigikiye mu 2023, badushinja content yuko ngiri gushyigikira mu 2023. Iyo content tuyita ko nguko ntabwo twari tumvaga yuko turi kuyishyigikira, ahubwo twe twumvaga yuko turi gutangaza inkuru bisanzwe, ariko igakosa twararibonye, ikosa twarayigize, ikosa naryo ibihano byarashe. Twarakomeje shiki mu kwezi kwa 8, niho hantu YouTube channel iyi ngiyi Boomwise uri kubonaho bino biganiro barayibaninze, bayikubita ibihano bikomeye, hahandi channel biri hagati yo gusabwa cyangwa kugumaho. Channel bayihaye amezi 3 kugira ngo bige basesengure ibikorwa twagiye dukoraho, nibasanga birimo amakosa baduhane, channel bayisibe burundu. Ibi ngibi byararangiye kwezi kwa 12 2025, nibyagarukiye aho ngaho, bahise bisesengura bayigarura bayerekana yuko ngo twakuriyeho amakosa ya yandi twavuze hejuru karabiri, bituma channel bayibaninga amezi 3. Byumvikane yuko kuva mu kwezi kwa mbere kwa kabiri gushyika none aha ngaha kuri channel yafunguye 2024 mu kwezi kwa 5 gushyika 2026 mu kwezi kwa kabiri, iyi channel nta giceri cy'ijana kirayivaho. Kuni kuri kwa nyako utazigira usanga ahandi, usanga abandi bibima amakuru y'ubuzima bwabo bahoramo bwa buri munsi, bima uko ibintu biba biteye mu mwaka wabo, ariko ngenda bikubwiye